Wow. Yes. Have you done it? Yeah. Pourquoi tu Yes, ni byiza. Kumenya gute ibintu nkunda ntago ndi kubyumva. Ije tumaranye ntago ari igihe gitoya. Kuje na ibi bintu sino. Pono kurokoze. Kurokoze ni ukuri. Nani ndagushimiye. Kabisa. Kurokoze ndishimye. Kwa bintu ngo ntasoni. Shamba mbabari. Shamba bari uhagurukire ba nkubupora aje gasandufukamye gute. Kuraho ngeze na hantu hakomeye kandi hatanyoroheje. Sechibi wey waramemukiye ngira mukuru nari kubyitwaramo umfa pora maya kati hoya nako nshaka kubera florence yakundi ugira mu mutwe wowe ugira mu mutwe fro ni wowe uhagira umva urashobibone sibyo icyo nkubwiye cyo icyo nkubwiye nagiye kintu uzamura muri ndo bintu ah mbabarira umva wanjijiwe We hit it so you need it, Queen. What is this? I'm not going to have a dish. I'm not going to have a dish. Yeah, I was a gun to you, man. What are you coming to? No, Jim, I can't come to you. I don't know if you are good. But, who don't want to take a commission? Can they leave the committee? You're not coming to put it to the zone of Amosa. Mudina means the Mosan. Okay. And the Mosan, a cocooning gong, Gombakumus and a cow field. Mosaka Kuman went to our field. Nabitekereje none umva sinzi ukuntu uri kuba wenyine ntago mbizi kubona umva ndi numva babaje ukuntu uri kuba wenyine ni iki ubwo noneho numara kuzana umwana numva najya mfata umwanya wenda mukama nk'isaha imwe kugira ngo ntahe karenge kwita ku bana wenda nawe nshobore kuba nagushakira icyo kurya ntabwo nzi ukuntu nagushimira uburyo ukomeje kunyitaho uburyo ukomeje kugaragaza ko mpangayikiye mu by'ukuri imana ijye ikomeze kumugisha ariko agahinda ufite n'umubabaro wagatewe na murumuna wanjye uko biri kose rero ngomba kuvuga uko byagenda kose umaze kuziba icyuho kuko mu minsi yashize nararaga nabi cyane nari mbayeho nabi mutekereza kandi buriya ntabwo namwangaga ndabizi ko ndabizi nuko ubwo naryama bikanga ndibukabakaba kugira ngo numve hafi kugira ngo numve ko ahari byari ngombwa urumva biragenda birankunda kubaho ndi njyenyine biba ikibazo noneho ubwo umwana aje azajya kwibagiza ajya kuvugisha ujye ugira nawe wongere ugire umuntu undi muntu usanga mu rugo buriya uko byagenda kose agomba kuboneka umuntu ukazi ntabwo mbizi icyo nzi uwo muntu ukazi azaba ari umunyamahirwe urabishingira ku iki kuri umugabo mwiza po ya abantu barahinduka nta wamenya ariko ndi kuvuga ibyo nzi kuva nkumenya kugera uyu munsi ntabwo mbizi umugabo w'intangarugero ntabwo mbizi ko ndi mwiza kuko iyo nza kuba ndi mwiza mbacunga ntabwo Florence ashobora kuba yaritwaye kuri ibi ni ku rundi ruhande hari igihe ntekereza ko ari njye wowe ufite ikibazo uzi ikibazo abantu tujya tugira tugerageza kwishinja amakosa y'abandi bantu kumva ko niba umuntu akugiriye nabi utangira gutekereza impamvu yakugira nabi ukumva ari we wamubanje no ari abantu bakora nabi gutyo nyine ari cyo baremewe kugira nabi kugeza uyu munsi ntabwo ndiyumvishe impamvu yatumye Florence ahinduka iyo mbitekereje ubu mbura impamvu nakoze ibishoboka byose kugira ngo ngerageze kumubera mwiza ariko byaranze kubera mwiza umuntu atabishaka ntabwo byoroshye po ubundi ni byiza kubera umuntu ashaka kuba mwiza ni byiza kwinginga umuntu ashaka kumwinginga isundi mu majyana ku
mwaganiraga na mbere wenda yuko munagirana n'ibibazo ubundi yabarigeza kumbwira ko ari kiyambonye cyane cyatumye ahita ahinduka ari kimugeza ku kiyambonye kibi uzi wenda ibyo byose byarabayeho nanjye simba naratunguwe nanjye simba afite agahinda nanjye ntago mba mbanye na nkuko tubanye na wenda nari kuvuga ngo ni amakosa yawe wenda nanjye mbamuga no nanjye ibyabaye ntubimbaze kuko Florence tuvindi imwe twakuranye na Florence umugore wawe mbonye muri iyi minsi n'abantu babiri batagira ahantu bahuriye sinzi ukuntu bizagenda wenda amafuti nari kuyashyira kuri Deo nkavuga Deo niwe yamwishe mutwe ntiyagize gute ariko nabyo nongera ntekereza numva ko Florence ari umuntu mukuru kandi uko biri kose kuva turi abana ntabwo yigeze agwara mu mutwe ngo uvuge ngo yagize ikibazo cyo mu mutwe ni umuntu mukuru akwiye kwifatira ibyemezo ntese ubundi buriya ninde washutse undi ukavuga kandi washutse undi uko biri kose ntago wavuga ngo naka yashutse naka ntago wavuga ngo ruzage nge mbona bose kuko wenda iyo umuntu agushutse haragera nuko avuga ati umuntu yaranshutse ukamenya ubwenge urumva ahubwo bo wenda bafite intego tutazi y'ibyo bashaka kugeraho bo bwabo babiri badashobora kubwira umuntu n'umwe rero nabo ubwabo ntago baramenya ngo ninde yashutse undi ninde yashutse undi bazi ko ibyo barimo ariko kuri ntawabitindaho rero gusa ikibazo ufite urugushaka utari gushaka kumbwira niba niba ushaka kugenda nakubohora rwose bimeze bite ntayandi mahitamo bose nonese bimeze bite ni iki kibazo ufite muri sinshoboye gukorana na mama Joana yaranyanze agerageje kubyihengamo ariko byaranze buriya inkuru zose twumva mu buzima zirangira nabi ntabwo nari nzi ko ibi byambayeho ariko nanjye nisanze narohamye nubwo abantu benshi batazi kurohama no kutarohama kuko abantu benshi bazi ko iyo uguye mu mazi ariko kurohama byanyabyo ni ukwemera ko amazi akurenga hejuru igihe wayaguyemo si ba bantu bo mu miziki baje ryari ntabwo mbese ariko nari nabafunguriye urumva ko baje bagahita binjira ntibareba bineza ntabwo ubuzima bwawe n'imibereho yawe bishingiye kuri mama Joana ntabwo igihe cyose uzumva ko niba ibintu bitagenze neza uko ubishaka ugomba kuba victime ntabwo bigomba kugutwara ngo bigutware ubuzima uramukunda yego ariko ntabwo agukunda
none niba utamukunda nako atagukunda bisobanuye gupfa bisobanuye gutakaza icyo wari ufite uba ugomba gutekereza ibintu bibiri ugatekereza ko umuntu ugiye kukubwira kumukunda ashobora kuba yarakunze undi muntu mbere kandi uba ugomba gutekereza yuko wenda ashobora kuba atagukunda ibyo bintu ukabyakira ntabwo nimfisha impamvu ukomeza kubitindaho mumajyane n'umuntu mukuru ni umuntu uzi icyo ashaka afite amahitamo ntabwo rero ushobora kugenda ngo ubaho ngaho bigufunze kubera ko yakugaragarije ko atagukunda kubera igize akira impinduka akira ko ibintu byahindutse nyine ntabwo byagenze neza nk'uko wabitekerezaga byarangoye kuko niyo ngiye gutaha gusigaye nca mu gikari sinishaka kumunyura imbere reka rero reka tuzashaka umunsi twicare wowe nawe nanjye tuganire ariko uruhare rwawe niwo ufite ugomba kumva ko ubuzima bwawe budashingiye kuri we niba kubwiye ngo ntabwo bishoboka ko dukundana yesi ntibishoboka ntibitindaho ku buryo wicara hano cyangwa usinzirira hano ukarara udasinziriye utekereza sigaye numva atari irungu yanteye gusa ahubwo yanteye inkota ariko ibyo byose niwe uri kubyishyiramo bine niwe uri kubyishyiramo ibyo byose kuko na mbere yo kujya guhaguruka kumubwira ko umukunda bakagombye kuba warabanje gutekereza yuko ashobora no kuguhakanira sinigeze mbitekereza iyo utabitekereje rero uba umaze kwemeza neza ko icyo ushaka kizagenda nk'uko ubyifuza kandi bidashoboka ugiye kubwira n'umuntu mukuru ugiye kubwira ntabwo umuyobora ibiro birapfapfana kujya n'ubwo ariko biba bisaba isezera akazi kubera icyo kintu ibyo bivemo uzabona undi mukobwa mwiza ugukunda nta mpamvu yo kutinda kuri ibyo rwose numva ntawe uzandutira mama jona ariko ntabwo agukunda ni gute ushobora ese ari ukubana n'ugukunda no kubana n'ugukunda wabana nande ese ntikimenya ko nko kunsaba gutandukanya Karoli na Sharile ni ukorera ariko iyo bibaye guhitamo kimwe se uramukunda ntabwo agukunda niba atagukunda se uragira ngo bigende gute uramubaga se umutima n'umutima ahubwo ubuzima bwawe buraba ahatakarira utakaza umwanya utakaza igihe mwereke yuko noneho sasa utakinamukeneye utakinamushaka bitihise mugire inama nzima tangira kumutwara gake ntumwereke yuko umukunda cyane ubigabanye utangire kumutwara gake gake buhoro buhoro muvugane neza muganire bisanzwe mwishimire niba ufite amafaranga musohokane mugurire akantu anywe urumva musangire mureke agende wirinde kwa kundi ugenda umukorera utuntu tumwe na tumwe dutandukanye azagira aho wenda niba nta wundi muntu afite agire ariko nanone wakagombye kubanza kumenya neza niba koko niba nawe ufite cyangwa muntu biragoye kuko amakuru yose amuhaye yerekeye ku rukundo ntabashaka kubona tekereza neza rero gikwiye gukorwa hagati aho ngaho kandi ugomba kumenya uko ugomba kwitwara si byo ndagerageza komera ariko komera rwose murakoze ntugire gusinzira nyamara ibyo ugerageza ugerageza ukore usinzira kandi imbaraga ni byo gusaza akazi ntabwo ari wo muti sawa rero ngaho komeza sibyo
hano sheri ino nkubwire zumbwire waze garangiza ibyo ndi gukora we no nkubwire urabubikora birihutirwa ku buryo utareka ngo ndangiza kuhura shaka kwintu nkubwire nisubire mu byanjye urabona nagwana na se ku imiti kawe kazi kwa mfumo ko ndabona kagiye kuzatu na mimvune umva sheri senda hera hera oh hari ikintu nigeze nkubwira nshaka kubwira ariko mfite impungenge ko ishobora kutambabarira ni kibi ikintu ushaka kumbwira utigeze umbwira se kiri gutuma witsa imitima hari icyo naze basi si uribuze kumbabarira wakoze iki se nakongera ndumva ikibazo ufite ese sheri niriye kosa nagukorera ntumbabarire ikosa wankorera sinkubabarire nkubwire sibyo nkubu ngufataye n'undi mugore ntabwo nakubabarira ikindi nakubabariraho ni kera ubundi ngufasha kuri no kumbeshya edari ntabwo nanakubabariye njye ntabwo nkunda umuntu umbeshya gusa njye nkunda rwose umuntu umbwiriza ukuri ukajya umbwira ati uko bimeze fani wambwira ngo mfite umugore ukambwiza ukuri nta kibazo ariko njye wundi ntabwo umuntu umbeshya iyo ntutanze waranambeshya ntabwo nakubabarira pe sinkubeshya mba sheri mbabarire kuba ntabikubwiye mbere mbere yuko tumenyana urumva utangiye kunira ubwoba numvaga ari ibintu byoroheje mbere yuko tumenyana nabyaranye n'umugore Sechibi we warame muchie narimbayo nuje n'umuryango wanje